Etape ya mbere ni etape y'ibirometero bice kandi etape y'ibirometero bice akenshi bikomeye mu byukuri twaye twiteguye neza abasore bose ni bazima ntabwo bafite tugiye bishoboka byose kugira ngo tugaragare neza by'umwihariko nayo mabwiriza mwahaye abakinnyi banyu murifuza ko baza gukina batuye munsi amabwiriza twahaye abakinnyi nuko muri etape irangirwa magana ni etape igaragaza ko ishobora kurangira kuri sprint kandi nta musprinter dufite muri ekipe tugomba gukina rero uburyo bw'amatake kugira ngo turebe ko byibuze hagira umunyarwanda utsinda ariko ari ansoro ari wenyine kugira ngo turebe ko twatsinda etape ni iyihe ntego mwinjiranye muri Tour du Rwanda by'umwihariko nka Team Rwanda intego twinjiranye ni nyinshi hari intego ya mbere niyo gutwara Tour du Rwanda intego niyo gutwara ama etape ndetse bitashoboka gutwara Tour du Rwanda tukagira classement nziza kuri classement general icyizere muragishingira kuki urebye kuva Tour du Rwanda ajya kuri kabiri n'igice kimwe urwego rwo hejuru twagezeho na etape yegukanywe na Mugisha Moise mwaka ushize ni iki kijye kubafasha rero kugera kuri iyo ntego yanyu uko imyaka igenda niko tugenda tumenyera Tour du Rwanda ya kabiri n'igice kimwe nubwo ngo rero icyizere tugishingira ku buryo twiteguye neza twabonye ama competition atandukanye ibyo ngibyo rero biduha icyizere ko dushaka kugira icyo dukora kiruta icyo twakoze muri mwaka wa 2022 Benediction yavuyemo ku munota wa nyuma hazamo Masters nayo irimo abanyarwanda hari amahirwe byongera wenda muri kwa gukorana nk'abakinnyi bava mu gihugu kimwe mu by'ukuri navuga ko iyo Tour du Rwanda ibaye cyangwa indi competition ariyo yose y'ikipijemo iyo ariyo yose zaba ari eshatu zituruka mu gihugu kimwe zaba ari zingahe buri kipe ikora ku giti cyayo kuko ntago byemewe ko ikipe ikorana n'indi kuba Benediction yaravuyemo rero ni igihombo ku banyarwanda ariko amahirwe twagize nuko hinjemo Mistar ifitemo abanyarwanda batatu gukorana rero byo buri kipe ikora ukwayo nationali irakora ukwayo na Mistar ikora ukwayo ibyo ari byose nabo barashoboye kuba baraye selekisiyoni kwitabira Tour du Rwanda nabo barashoboye reka dutegereze mu muhanda amahirwe masa coach murakoze